Chérie, tuza, tuza, tuza. Mana nyagasani, ndakwinginze kino kigeragezo ukinkureho rwose. Satani Ibi uyu bintu munsi ko ntabwo yagendereye. mbishoboye, ibi bintu ntabwo mbishoboye. Mbega umunsi, mbega umunsi! Harya ngo umuntu ageragezwa ibihwanye no kwizera kwe. Njyewe ntabwo ibi mbishoboye pe. Mana! Ahari kino kigerageza Imana yarakiyobeje, ntabwo ari njyewe bikwiye kubaho pe, ntabwo nshoboye kubyihanganira. Chérie, ibigeragezo ni rusange, kandi ntabwo Imana ishobora kuguha ikigeragezo kirenze kwizera kwawe cyangwa se kwihangana kwacu. Please, tuza, wikomeza kwibaza byinshi ku Mana, utaza kuva aho ngaho ugatuka n'Umwuka Wera. Ubwo nsubiza inyuma njye kwibwirira wa mama basa umwana, ubundi nabonye inzara bicaye ku Ngo? muhanda. Chérie! Nyine niba twarabuze urubyaro, twarera aba bandi. Chérie, banza ujye mu kazi, dore tugezeyo, amasaha yagufashe. Please, jya mu kazi, uragerekaho ibibazo ufite, ugerekeho ko ushobora gukererwa ku kazi bakakwirukana, eh? Unanirwa kwihanganira ibi, winanirwa, uzashobora kwihanganira ubushomeri? Chérie, banza ujye mu kazi, please. Sawa. Sibyo? Je t'aime, chérie. Sawa. Mana, mbega umunsi, mbega umunsi w'umwaku! Ariko se Mana nyagasani, ese hari iherezo ry'ibi bintu? Ko mba numva igihe kimwe ngira ibyiringiro, nkumva yuko tuzabyara, ubundi nkongera nkumva ncitse intege, noneho umugore nawe agacika intege kurushaho, bikagera aho atakaza amarira angana kuriya, bikagera aho yifuza kuba yarera abana bo ku muhanda. My goodness, ya amaherezo y'ibi bintu ntayahera. Anyway, Imana irabizi, kankomeze nihangane. Nanjye sinjye wabyigize, ko si uko nanjye nashaka urubyaro nk'abandi, si uko nanjye ntaba umubyeyi nk'abandi, kandi umugore wanjye mu by'ukuri ndamukunda. Ariko amaherezo y'inzira ni mu nzu. Yesu, gusa Imana yanjye, uyu munsi uraza kwira amahoro. Baho nari mpaguye nti Mana nyagasani we, harya ubundi ngo ninjiye hano kuhakora iki? Mana yanjye, ndakwinginze, mbabarira nukuri, umfashe, yambika imbaraga, yamarira uyamanagure. Ariko nabikora, nabishobora, nabishobora. Fani, wabikora, wabishobora, iyi mitego wayirenga, ibi byose wabicamo kandi ukabishobora. Wabishobora Fani, wabishobora. Reka tubikore, reka tubikore, kandi turabishobora. Mana, ndakwinginze, aya marira arangira uyu munsi, mbabarire sinzongere kurira pe. Ndakwinginze, umpe imbaraga, umpe gukomera, ko nizeye ko ibi bintu nabishobora. Reka njye mu kazi, ntanakererewe, sinzi aho mpera, sinzi n'icyo mbwira umukoresha wanjye. Imana imfashe simpamusange. Ubu se ntari hafi ra? Ah. Siko numva atanyitaba, Mana nyagasani, kandi mu kanya bamaze kumpamagara, umukozi w'iwabo arambwiye ngo arimo ararira. Mana nyagasani! Imana ifasha nyitabe, ni ukuri niyo barije umugore, ni ukuri. Halo? Oui. Chérie, wiriwe? Biriwe. Ko numva se ukibabaye, bimeze gute, chérie? Ntabwo mbabaye. Ntabwo ubabaye? Basi wagerageje ukavuga rya jwi ryawe umenyereye koko. Ntabwo uri kumva se? Ongeraho ijwi none, ndakumva noneho neza. Ongeraho ijwi, umugore mwiza. Wari ugiye kumbwira mu ki? Chérie, nashaka ko dusangira lunch, nashaka kugira ngo nze nkurebe, ndebe ko twasangira lunch. Ibyo se kandi byo gusangira bije biti? Ngewe mfite akazi rero. Oya chérie, please, none se akazi urakomeza ukore n'amasaha yo Ntabwo kuruhuka. ngewe nshaka ko twongera kuvugana bya bindi nawe, ntabwo mbishaka ibyo byo. Niba ari ukugira ngo twongere duhure, wongere kumbwira ibintu bibi, ntabwo ngewe mbishaka. Chérie, ntabwo ari byo nshaka, ntabwo ari byo ndi bugarukeyo rwose iyo None si. ushaka iki? Hari ikindi kintu cyiza ufite kugira ngo tuganireho? Iyo ngingo nakubwiye ko tuzajya tuyivugira mu rugo. Ndashaka ko dusangira gusa. Okay. Nyuma y'iminota 20 ndarambonetse. Sawa, urakoze. Je t'aime. Sawa. Sawa.